mu buzima bw'umukristo. Kandi birashoboka ko umuntu ashobora kugera ahantu akumva nta mbaraga afite. Kandi igihe icyo ari cyo cyose uzumva ko ufite imbaraga, uzamenye ko ntazo ufite. Ariko igihe cyose uzumva ko nta mbaraga ufite, icyo nicyo gihe imbaraga uhabwa, ukeneye imbaraga. Kubera ko izi ko twebwe izi ibyo duhura nabyo, duhumekeramo imbaraga, adusubizamo imbaraga uko bukeye nuko bwije, uko bukeye nuko bwije. Nicyo gituma ubona turesiste tukaba turiho. Abandi hari igihe mujyana n'umuntu mukanya gato ukabona birahindutse, ariko byose nta kitugeraho kubwira ngo. Niyo mpamvu Paulo yavuze ngo ntabwo Imana ishobora kwemera ko duhura n'ibigeragezo birenze ukwizera kwacu. Buri ikizakugeraho cyose harimo chance ebyiri mu buryo butandukanye. Iya mbere, Imana ibishaka ngo ikwereke, ni nka test, irebe uko witwara. Ubundi ibibazo ni rusange, ikizakugeraho cyose uzamenye ngo Imana irakizi, kandi Imana yemeye ko kukugeraho. Ni kuvuga ngo yamaze kuguhumekera n'imbaraga zo kugutsinda. Icyo ni kimwe ugomba kumenya. Ni test Imana idutestingira kugira ngo irebe imyizerere yacu, irebe gukomera kwacu. Ubundi ibibazo ni rusange, ikinyuranyo kirimo n'uburyo twitwara. Rero nagira ngo ku buryo tuganiramo dusangira ijambo ry'Imana, ndifuza ko wenda ntari buze gufata umwanya munini kugira ngo mbarambire. Ndagerageza guhina ariko mu buryo bwumvikana icyo dushaka kuvuga. Kandi mu by'ukuri Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Amen. Ntekereza ko tukiri kumwe. Muvuze amagambo meza kandi akomeye. Buriya Dawudi hari ikintu yari yaramenye gikomeye. Kumenya agaciro ko kuba mu nzu y'Imana ni ikintu kidasanzwe mu buzima bw'umukristo, kubera ko Satani n'isi itumenyereza iby'Imana. Nicyo gituma usanga kenshi tudaha agaciro ko kuba mu nzu y'Imana. Ariko iyo uzi neza icyo uhabwa cyangwa wakirira, cyangwa se icyo uronkera mu nzu y'Imana, ukamenya icyo uvanamo, nta buryo utobiha agaciro. Igituma tutabiha agaciro nuko tutajya twita ku cyo tuvanamo, kuko icyo tuvanamo nicyo gituma duterana, nicyo gituma amateraniro akuryohera, nicyo gituma wishimira amateraniro. Kandi guterana rero akenshi ntugire ngo ni nk'uko twahuriye aha muri iyi nzu gusa, bihera mu mitima. Imitima yacu iyo ibyumvishe ko turi mu materaniro, kandi mu materaniro turi twaje gusabana n'Imana, Imana Data, Imana Mwana na Mwuka Wera. Ikintu gikomeye rero, nayo iba yiteguye ko imitima yacu ishaka, inyotewe gusabana nawe agakora ibyo imitima yacu ishaka. Rero amateraniro n'ay'agaciro. Amateraniro arimo ubuzima butandukanye nuko abantu babyiyumvisa, nuko abantu babitekereza. Imana uko ibitekereza, impamvu yabishizeho ni ikintu gikomeye tugomba guha agaciro. Rero iyo umukristo azi akamaro, akamenya icyo avana mu materaniro, arambirwa yuko amateraniro agera, arambirwa yuko gahunda igera, kuko muri we hari amateraniro asanzwemo. Ayandi ajya kugera yaba rusange yarambiwe. Icyo gihe ajya yihuta, wumva afite inyota n'ibyishimo byo kujya guterana. Ntekereza ko tufashe n'urugero mu buryo busanzwe, umucuruzi cyangwa umuntu ukora bizinesi runaka, iyo afite bizinesi akamenya umusaruro ari buyikuremo, nicyo gituma ujya ubona benshi kurya badasinzira. Ariko abakristo rero, kubera kudatekereza icyo avana mu materaniro, ntabiha agaciro. Ariko umukristo uzi icyo avana muri bizinesi ye, nkurahiye ukuri, ntajya asinzira. Ujya ugira ngo none isaha ye yo kubyuka irasetinze mu mutima. Urugero rwa kabiri, reba abakozi bakorera leta cyangwa bakora mu bundi buryo bwigenga. Iyo
azi neza ko ariho avana umugati umutungira abana, akamenya ko ariho avana ibimuhesheje kuba uwo ari we. Ugira se ngo azabe abivanaho umutima, haba mu mvura haba ku zuba, yaba yarwaye bajya kumuha gahushya kuko yarwaye kugira ngo aruhuke asibe, bibe bigeze ahantu nawe ubwe umutima urimo upupa akazi kabandi akazi. Kubera iki? Ntugire ngo ni kubera yanyota y'aka kazi, ni umugati avanamo, si inyungu, ni inyungu avanamo. Rero iyo umuntu azi inyungu avana mu materaniro, wowe yasiba se, woreka kuyishimira se, ntibishoboka. Rero Imana ibaha umugisha. Aya masengesho buriya nuko tubona ibintu nyine ari rusange, ariko mu by'ukuri ntabwo mujye mwirinda gukora ikintu mutavanamo umusaruro. Yewe njya mbibwira Imana kandi umutima wanjye nkabyumva, ikintu nkora umwaka ugashira undi ugashira nta musaruro mbonyemo, ni ukuvuga ngo harimo ubuyobe cyangwa harimo kutamenya. Ngomba guhindura. Niba ari ukurobera iburyo nkongera ngaterera ibumoso, nimba natereraga ibumoso nkongera ngahindurira iburyo, nimba nakoraga ndeba imbere ndahindura. Niko bimeze. Ikintu cyose utavanamo inyungu, utavanamo umusaruro, uzakireke. Ushobora kucyumva mu kundi kuntu, ariko ikintu cyose utavanamo umusaruro, utavanamo inyungu, cyihorere. Gerageza uko ushobora gukora mu bundi buryo runaka bushobora kugeza ku musaruro. Nari mbivugiye kubera ko mwavuze Dawudi buriya hari ikintu yari yaramenye gikomeye kidasanzwe. Niyo mpamvu nari mvuze ngo guterana ni byiza, ni umugisha, ni ikintu kidasanzwe umuntu ahora yumva nyine, kubera ko twumva ko ari ibintu byaha bigarukira, ariko ni ibintu bidasanzwe mu buryo bw'imikoranire y'Imana n'umuntu ufite umutima unyoteye amateraniro. Yesu abaho umugisha, kandi ndashimye bwo kutwakira no kutwemerera kubana namwe. Imana ihabwa icyubahiro. Nanjye narabyifuzaga, nubwo tubaye muri ubu buryo butandukanye nubwo mwakoraga mu busanzwe mu materaniro rusange korona itarabaho, ariko n'ubu nabyo ndabishimiye, kandi mu by'ukuri ndabishimiye. Aha ni iwacu, aha ni iwanjye, turi bamwe, nta kibazo kirimo. Rero numva nisanzuye cyane, kandi numva nezerewe n'umutima wanjye wose. Mu by'ukuri ndabashimira ko mwatwitayeho, ko mwatwakiriye kugira ngo tubashe kubana muri aya masaha. Yesu ahabwe icyubahiro. Amen. Gira ijwi ryo hasi rero, ijwi ryanjye rigendera hasi, ariko gahoro nk'uwigisha. Sinzi ko umwuka aza kumfasha kugira ngo tubashe kuganira, mbikombine byombi, nigisheho kandi mbwirizeho umwanya mutoya. Mwakoze kubana natwe, namwe abadukurikiye tubahaye ikaze. Twongere tubane kandi kubw'ijambo ry'Imana. Reka dusenge rero, dusome ijambo ry'Imana, tuganire. Imana ihoraho, Mana yo kwizerwa, Mana itagendanirwa nkatwe, Mana y'imbaraga, Mana y'ubushobozi, Mana yaduhamagaye, Mana ituzi, Mana idukunda, Mana iturwanirira amanywa nijoro. Twongeye kugushimira kubw'uyu mugambi, twongeye kugushyira hejuru kubw'imbaraga zawe, twongeye kandi kuvuga ishimwe rirenze uko imitima yacu ishobora kubitekereza. Tuvuze ishimwe, tuvuze gukomera kwawe. Wakoze kubwo kutugeza kuri uyu munsi, kubwa aya materaniro, aya masengesho uyu munsi. Imbaraga no gukomera ni ibyawe. Mu izina rya Yesu turasenze kugira ngo ubashe kumvikanisha icyo wagambiriye uyu mugoroba ko twumva n'icyo tuvuga. Mana, aba ari wowe ubasha kutuyobora. Mwuka wera yumvikanishe cyane. Ijambo ryawe rifite imbaraga, ijambo ryawe riraturema, ijambo ryawe riradusubiza, rikatubera igisubizo mu nzira izo arizo zose, mu buzima ubwo ari bwo bwose. Bikubita hasi impaka, rigafata mpiri ibitekerezwa mu mitima,
turaguhamagaye Mana, twongeye kukwinginga, bana natwe iyi saha, korana natwe uyu mwanya, vugana n'imitima yacu, ganiriza ubwenge bwacu, tubashe kumva icyo ushaka, tuyobore kubw'imbabazi zawe n'urukundo dukunda rutagira akagero. Tuguhaye ikaze Mana uyu mwanya kugira ngo utuyobore kandi udufashe. Turasenze twizeye kuko uri kumwe natwe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana rero tuganire umwanya muto. Ndasoma mu butumwa bwiza bwa Luka igice cya 22 n'umurongo ndahera ku wa 39 ndarangiza wa 43. Ubutumwa bwiza nkuko bwanditswe na Luka igice ni cya 22 umurongo ni wa 39 kugeza ku wa 43. Bibiliya iravuze ngo arasohoka ajya ku musozi wa Elayono nkuko yamenyereye n'abigishwa be, nkuko yamenyereye abigishwa be. Yeye mfite hano hariho point virgule kono. Baramukurikira. 40 akavuga ngo agezeyo arababwira ati nimusenge kugira ngo mutajya mu moshya. Atandukana nabo umwanya ureshya n'ahaterwa ibuye. Arapfukama arasenga ati Data, niba ushaka undenze iki gikombe, ariko bye kuba uko nshaka ahubwo bibe uko ushaka. Marayika uvuye mu ijuru aramubonekera amwongerera imbaraga. Haleluya. Ngiryo ijambo nshaka kutuganira n'uyu murongo wa 43 niwe nganiraho. Nahereye haruguru kugira ngo twumve context irimo icyo ishaka kuvuga n'impamvu marayika yaje akongerera Yesu imbaraga. Ijambo ngira ngo tuganireho ni ijambo rivuga gusubizwamo imbaraga. Gusubizwamo imbaraga. Ngiryo ijambo ni na mutima wanjye watekerejeho, wasenze, maze iminsi ngibazaho kandi ngasoma Bibiliya ngira ngo numve ese Imana amagambo yayo kuri twebwe mu buzima bwa Gikristo atwigisha iki, ashaka kwerekana iki mu gihe runaka. Ese bigeraho umuntu yifuza ko asubizwamo imbaraga mu buzima bw'umukristo? Imbaraga nshaka kuvuga ntabwo ari imbaraga z'umubiri cyangwa z'igihagararo cyangwa ngo tugire amaboko manini y'ibibati cyangwa yandi usanga yuzuye ukuntu kubera guterura ibyuma, gukora siporo mu buryo butandukanye. Ntabwo ari zo mbaraga nshaka kuvuga. Nshaka kuvuga imbaraga zubaka ubugingo bw'umukristo, imbaraga z'umwuka. Nizo ngira ngo tuganireho, gusubizwamo imbaraga. Rero imbaraga nshaka kuvuga ngo dusubizwemo, Bibiliya itubwira ntabwo ari ugusubizwamo imbaraga ngo ntitwakuze, ntitwariye neza. Oya, nshaka kuvuga imbaraga zubaka ubugingo mu buzima bw'umukristo. Kandi birashoboka ko umuntu ashobora kugera ahantu akumva nta mbaraga afite. Kandi igihe icyo ari cyo cyose uzumva ko ufite imbaraga, uzamenye ko ntazo ufite. Ariko igihe cyose uzumva ko nta mbaraga ufite, icyo nicyo gihe imbaraga uhabwa, ukeneye imbaraga. Bibiliya burya igira amahame yayo. Yesu yaravuze ngo uwifuza kuba mukuru amere nk'umwana muto. Burya impamvu Yesu yabivuze nuko yarazi imyumvire y'umwana, imitekerereze y'umwana ntigitinda ku bintu. Imikorere y'umwana, imitekerereze y'umwana ntashobora kukugirira ishari, ntashobora
kukubona nk'umwanzi, wamugirira nabi, wamugirira neza, iyo wabona ari ibisanzwe, ahubwo ushobora kumugirira nabi akagusekera. Hari umunyarwanda numvisha ahimba indirimbo ngo igisekera abanzi. N'umwana yashakaga kuvuga, umwana ntagira kandi mu mutima. Iyo umubwiye ngo tujya, aragenda n'ibyishimo byose, nta bindi yirwa yibaza. Niyo mpamvu rero umukristo mu gihe icyo ari cyo cyose yumva ko afite imbaraga. Nkubwije ukuri, nkurikije ijambo ry'Imana, nta mbaraga ufite. Igihe ni ryari umukristo asaba imbaraga? Kugira ngo uhabwe imbaraga ni igihe wamenye ko nta mbaraga ufite. Haleluya. Ni igihe wamenye ko nta mbaraga ufite. Ariko igihe icyo cyose uzumva ko ufite imbaraga, Yesu yaranabivuze, yaravuze ngo uhagaze ngo agire gute, ngo yirinde atagwa. Yashakaga kwerekana ko iby'Imana ni uguca bugufi kugira ngo ushyirwe hejuru. Iby'Imana ntabwo ari wowe. Igihe cyose uzumva ko uri mu mbaraga, igihe cyose uzumva ko ukomeye, igihe cyose wumva ko ufitanye ubusabane n'Imana, nicyo gihe biviramo kongera gusubira inyuma, ugatakaza intambwe yawe. Ariko igihe icyo ari cyo cyose uzumva ko hari icyo ukennye, ugira inyota, ugira inzara, ugira umwete wo kugishaka. Abakristo rero hari ahantu tutarimo kumenya ko imbaraga zadushiranye. Umuhanuzi yaravuze, ni Hoseya yaravuze ngo wameze ivi z'ibitarutaro ntiwigeze ubimenya. Usa nkaho ari umutsima uhiye ucumbye uruhande rumwe. Ibyo byose byerekana imbaraga nkeya. Igihe umukristo wese acumva ko afite imbaraga, reka nkubwire ngo ari mu ntege nkeya. Ariko umukristo igihe azumva afite intege nkeya, nicyo gihe azashaka imbaraga. Rero ni ngombwa ko Imana idusubizamo imbaraga. Rero ugomba kwifuza, ugomba gukenera, ugomba gushakisha, guhora ushaka imbaraga zigufasha kugira ngo urusheho kwigira imbere. Iby'Imana rero birubatse. Iyo ugiye iburyo cyangwa ukajya ibumoso urahusha. Ariko hari amahame dukurikira ijambo ry'Imana rituma tubasha kugera aho Imana iduhamagarira kugera. Igituma tutagera aho tugomba kugera ni igihe dukora ibintu dusa n'abahuzagurika, dushakisha, twibwira ko dukomeye, dufite imbaraga, dufite umurongo, nyamara nta mbaraga dufite, nta cyerekezo dufite. Ariko ndashima Imana iradukunda, Imana iratuzi, izi ntege nke zacu, izi naho tunanirirwa, izi nibyo turwana nabyo, izi nibiduca intege, izi nibitunaniza. Ninde muntu wavuga ngo ntafite ibimurwanya? Ninde muntu wavuga ngo iwe afite amahoro, aratuje, aratekanyira? Nkubwire ngo isi iradushaka, Satani aradushaka, kandi ibyo byose biraduhiga, biduhigira kuduca intege kugira ngo tudakomeza kwegera Imana. Ariko Bibiliya iravuga ngo nitwegera Imana nayo izatwegera. Yakobo siko yavuze? Nicyo gihe tubasha kugira imbaraga. Iyo twegereye Imana, ijya yiyambura ku bumana bwayo, ikatwambika imbaraga zayo, tukabaho bitavuye mu mbaraga zacu. Pawulo yarabivuze, aravuga ngo sinjye uriho, ahubwo ni Kristo uri muri njyewe. Duhabwa imbaraga rero n'Imana. Imana rero tugomba kuyisaba, tukayinginga kugira ngo idusubizemo imbaraga. Haleluya. Ese ndakubaza, mu mwuka wawe, mu mutima wawe, mu mikorere yawe, mu misengere yawe, mu bukristo bwawe, wumva ko ufite imbaraga, ugeze aho utacumva ko ukeneye imbaraga, nyamara ugomba gukenera cyangwa ugomba gusaba gusubizwamo imbaraga buri gihe cyose. Iyo dusoma rero Bibiliya mu mateka y'abatubanjirije, nta Imana yakoranye nabo bati Imana itigeze ibabwira ngo komera, ndi kumwe nawe, shikama. Nko kumubwira ngo ibyo urwana nabyo ndabizi, ibiguhangayikishije ndabizi, ibiguteye ubwoba ndabizi. None Imana rero ikamusubizamo imbaraga ikoresheje amagambo. Tuvuge haleluya. Ikoresheje amagambo. Ndaza kubishyira mu buryo nka butatu kugira ngo nze gusoza. Uburyo bwa mbere, Imana idusubizamo imbaraga. Impamvu
ni nyinshi, zigera kuri 7 cyangwa nawe ushobora kongera, ariko ndavugamo nk'ebyiri cyangwa 3. Impamvu ya mbere Imana idusubizamo imbaraga nuko neza izi uru rugendo twatoye ntabwo ari urugendo rworoshye, ntabwo ari urugendo rw'abana, ntabwo ari urugendo rw'imineke, ni urugendo rw'amagufwa. Kuko ibihanda birimo duhanganye ni ibihanda bikomeye, ni ibihanda bifite imbaraga tudashobora twebwe ubwacu mu buryo bw'umubiri cyangwa mu buryo bw'ubwenge bwacu busanzwe, keretse gushobozwa n'imbaraga z'Imana isumba byose. Nicyo kiza kidushoboza kugira ngo tubashe guhangana. Rero Imana kubera ko ituzi kandi kabizi amateka yacu, haleluya, Imana rero impamvu idusubizamo imbaraga nuko izi amateka yacu y'ubushize, twebwe ntituyazi, twarayibagiwe. Ikamenya amateka y'uyu munsi, ikamenya amateka y'ejo hazaza. Imana rero kubera ko idushaka, idukeneye hari imbere hazaza, iradukomeza uyu munsi kugira ngo ejo tuzagere ku cyo Imana yavuze, ikadusubizamo imbaraga mu buryo butandukanye kugira ngo umuntu abashe kugera aho Imana imushaka kuhagera. Kuko Imana mu mugambi wayo ntabwo yigeze yibeshya. Imana iguhamagara ntugire ngo nuko wari mwiza kuruta abandi. Hari icyakozwe, Imana yatanze umwana wayo Yesu Kristo kugira ngo aze adupfire, adusubize muri pozisiyo Satani yari yatuvanyemo. Ni ukuvuga ko muri uru rugendo rero rwo kugera ku cyo Imana iduhamagarira kugeraho mu Kristo muvandimwe, ni urugendo rutoroshye, ni urugendo rurimo imvura, ni urugendo rurimo amahwa, ni urugendo rurimo ibibazo, ni urugendo rurimo imisozi, ni urugendo rurimo amataba, ariko nta kindi kijya kidushoboza keretse imbaraga zisumba byose. Haleluya. Umukristo buri gihe cyose agomba guhorana ibyifuzo, agomba guhorana umutima ushaka imbaraga z'Imana, kuko ntabwo twishobozwa, ntabwo twishoboza ubwacu twenyine, dushobozwa n'Imana, dushobozwa na Kristo. Ni ukuvuga umukristo buri gihe cyose niba ugenda ku manywa ukagenda igihe icyo ari cyo cyose mu mirimo yawe, muri gahunda zawe, ujye umenya ngo ibyo uhanganye nabyo wowe ushobora kutabirebesha amaso, ariko birahari. Ibiguca intege birahari, ibiguhiga birahari, imigambi mibi y'umwanzi uduhiga kuduca intege arahari, ariko nta kindi kijya kidushoboza keretse imbaraga zisumba byose. Mu gihe icyo ari cyo cyose tudafite imbaraga ntacyo tuzageraho. Mu gihe icyo ari cyo cyose tudafite imbaraga z'Imana tuzagarukira nzira, nicyo gihe tunanirwa mu buryo butandukanye, tukagerageza kwirwanirira bikatunanira. Ariko impamvu ya mbere ni uko Imana izi ibyo duhurira nabyo mu rugendo. Kamubwire ngo ibyo uhura nabyo Imana ntugire ngo ntibizi, irabizi. Impamvu yemera ko bikugeraho ni uko izi hari imbaraga. Imana bucya mu gitondo Imana ikaguhumekeramo imbaraga zayo. Urabyumva ko tubaho tugenda tubisikana n'urupfu, tukabisikana n'intambara zitandukanye, haba ari mu buryo bugaragara cyangwa mu buryo bwo mu mwuka, intambara zitagaragara n'intambara zigaragara. Imana yo kubera ko izi ibyo turi buhure nabyo uyu munsi, mu gitondo wabyuka ugaruye ubwenge ku gihe, ugiye kubyuka ngo usohoke ugende, Imana ikaguhumekeraho imbaraga zayo, wowe ntumenye ibyabaye, ukaza usigara ugenda ubona ibintu uko birikora, ukabona amasaha arashize, ukabona burije, ukongera ukagaruka mu rugo, ugataha mu rugo n'abana, ukongera ukigera ukabona burakeye. Imana iba yakoze ikintu gikomeye, icyo nta kindi ni imbaraga zayo, ni imbaraga z'Imana. Ngicyo rero cyo tugomba kumenya nk'abakristo. Muri ibi bihe turimo bigoye, isi iraduhiga, irashaka kudushyira muri sisitemu yayo, isi irashaka ko tuba uko ishaka, ariko Imana nayo, Imana ihimbazwe, Imana nayo irashaka ko tuba uko ishaka. Niyo mpamvu rero iturwanirira ikadusubizamo imbaraga. Ikintu cyose uzabona ushoboye ukabona ukigezeho, uzavuga ati Imana uhabwe icubahiro, si imbaraga zanjye ni imbaraga zawe. Nubona urubatse birakunze, ukabona uwiriweho burije, ukabona hari icyo ukoze kigakunda, ukabona urabyaye ukarera, ukabona ukoze bizinesi iciyemo, ukabona urakomeje mu buzima, uzashima Imana uvuge ati Imana si imbaraga zanjye ni imbaraga zisumba byose. Haleluya. Imana rero kubera ko izi ko twebwe izi ibyo duhura nabyo, igiduhumekeramo imbaraga,
adusubizamo imbaraga uko bukeye nuko bwije, uko bukeye nuko bwije. Nicyo gituma ubona turezisita tukaba turiho. Abandi hari igihe mujyana n'umuntu mu kanya gato ukabona birahindutse, ariko byose nta kitugeraho kubwira ngo. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo ntabwo Imana ishobora kwemera ko duhura n'ibigeragezo birenze ukwizera kwacu. Buri ikizakugeraho cyose harimo chance ebyiri mu buryo butandukanye. Iya mbere, Imana ibishaka ngo ikwereke, ni nka test, irebe uko witwara. Ubundi ibibazo ni rusange, ikizakugeraho cyose uzamenye ngo Imana irakizi kandi Imana yemeye ko kikugeraho. Ni kuvuga ngo yamaze guhumekera n'imbaraga zo kugutsinda. Icyo ni kimwe ugomba kumenya, ni test Imana idutestingira kugira ngo irebe imyizerere yacu, irebe gukomera kwacu. Ubundi ibibazo ni rusange, ikinyuranyo kirimo n'uburyo twitwara mu bibazo. Icya kabiri nuko Imana izi neza ko dufite intege nkeya. Imana izi ko, uzi aya maso yacu y'Ikinyarwanda areba ibintu ukareba biri opposite n'ubushake bw'Imana. Buri ibyo tureba siko Imana ireba, kandi iyo urebesheje aya maso biguca intege, ukagira ubwoba, ukavuga ati ibintu ntibiri bikunde, ukahita wirefera ukavuga ngo kanaka byarananiranye, ukavuga ati ibi byarageragezwa birananirana. Kubera aya maso yacu tureba hafi, ariko Imana yo kubera ko ireba kure idusubizamo imbaraga buri munsi. Cyo gituma birivuga ngo, Pawulo yaravuze ngo ntimukajya mureba kubigaragara, mujye mureba kubitagaragara, kuko ibigaragara ni iby'igihe gitoya, ariko ibitagaragara ni iby'igihe kizahoraho iteka ryose. Pawulo hari ikintu yari yasobanukiwe, baramubwiye bati wowe ibyo urimo, bamutuka bamwereka iby'amategeko n'ibyo yize n'ukuntu ashobora kugira ishaka mu buryo bwo runaka bwo kurwanirira amategeko yabo n'idini ryabo ry'abafarisayo. Pawulo arababwira ngo mwebwe ntabwo muzi uwo twahuye nawe, mwebwe mukora mushingiye ku bigaragara, ariko twebwe dukora dushingiye ku bitagaragara. Ashaka kubereka ko hari andi maso, hari ibindi bareba bitandukanye bo n'ibyo bareba. Imana rero dusubizamo imbaraga mu buryo ko izi neza intege nke zacu. Kwizera kwacu ni guke, ibyiringiro byacu ni bikeya, noneho Imana ikakureba ikavuga ati uyu muntu ejo azaba ari uwundi. Niyo mpamvu igusubizamo imbaraga kugira ngo urusheho gutera intambwe, ugere aho yifuza kugera, ube ugomba kuba we. Satani ashaka ko tuba bishaka, ariko Imana ishaka ko tuba tugomba kubaho. Haleluya. Cya gatatu, Imana iturinda mu buryo butandukanye, mu buryo twebwe tutabirebesha amaso. Se birumvikana? Mu buryo tutabirebesha amaso. Iyo rero Imana izi ikamenya ibyashize, ikamenya n'ibya none, ni ukuvuga ngo iyo ibirimo iprojeta iturebera iri imbere, ntabwo Imana iturebera none, iturebera ejo hazaza. Byumvikane? Kubera iki? Kubera ko uyu munsi ndiho kubera ibyo naciyemo ejo hashize. Uyu munsi ni amateka y'ejo hazaza, none ni amateka y'ejo hashize. Kuvuga ko ngomba kumenya, nkamenya ngo Imana izi byashize, ibyambaye si byo yitaho, inkomoko yanjye si yo yitaho, yita ku ejo hazaza uwo nzaba ndiwe mu mugambi wayo. Uyu munsi rero ikora ibishoboka byose ikampa imbaraga ko ngomba kuba we ejo hazaza. Imana ikansubizamo imbaraga binyuranyije nuko abantu bashobora kundeba uyu munsi. Bashobora kubona ko mpfuye, bakabona ntaho ndi kujya, bakabona nta n'izina, bakanyita amazina bakurikije icyo bari ko bareba n'amaso y'umubiri. Ariko Imana yo ifite uko iri kunyita, ifite uko indeba, ifite uko uwo nzaba ndi wejo niwe Imana inyita none. Haleluya. Uwo Imana ikwita none uyu munsi ikwita uzaba uri wejo hazaza. Uwo Imana ikwita, iyo ntiguhamagara muri past, iguhamagara muri future. Ni naryo zini kureberamo, nibwo bushobozi kureberamo. Ibyo bikorwa ryari usubizwamo imbaraga nayo kugira ngo bashe kugera kwicishaka kukwita. Amen. Niyo mpamvu Imana yabwiye Isiraheli amagambo menshi atandukanye. Hari nusoma muri Yesaya igice cya 41 n'umurongo wa 10 cyangwa wa 11, Bibiri ibwira Isaya yarabivuze abibwira Abisiraheli. Imana yamubwira ngo ndi kumwe namwe,
ntutinye. Ibi biza ryari? Iyi Imana idusubizamo imbaraga mu buryo butatu, nibwo ngiye kurangirizaho. Buryo butatu. Imana igusubizamo imbaraga ikoresheje amagambo, ijambo ryayo. Ijye kubwira ngo witinya, ni ijambo ry'Imana. Umukristo ibanze mu buzima bw'umukristo ni ijambo ry'Imana. Iyo umukristo atacumva ijwi mu mutima we ry'ijambo ry'Imana, aba yapfuye, ntabwo aba akiriho. Iyo umukristo yumva ijwi mu mutima we rimusubizamo imbaraga, nubwo wabona bimuzengurutse, nubwo abantu bavuga, ni wa mugabo Theo wavuze ngo abantu ngo bavuga ngo ntibuca, ariko bugaca, bukongera bugaca, ugira ngo ntiyari yahishuriwe buri. Imana yo mu mutima igiti burira mu ijambo, ugasanga umuntu mu by'ukuri ni zero fra kuri konti, mu buzima busanzwe nta faranga mfite kuri konti, mu rugo muri stock nta kintu kirimo. Ni ukuvuga ngo uri impande imbere n'inyuma, ntaho ntegereje, nta yindi resource nimwe mfite mu buzima bwanjye, ariko mbayeho mu buryo undi muntu adashobora kunjisha mu ijisho, ngo amenye ngo mu rugo biracitse, kanaka barapfuye, bimeze. Kubera ko usanga agenda akomeye, kubera Imana ihumekera muri we ijambo yatiburiye mu mutima we, agakomera nubwo ibibazo bihari, nubwo ntacyo afite gifatika, ariko muri we ugasanga arakomeye, afite ibyishimo, aranezerewe. Mu muhanda mwohura nawe ngo umenye ko yaburaye cyangwa yabwiriwe cyangwa ko ntacyo afite kuri konti. Umuntu ajya kureba akajya avuga turiya muntu arakomeye, nyamara ntacyo ushingiyeho, ushingiye ku ijambo Imana yatiburiye mu mutima wawe. Uko niko Imana ijya idusubizamo ijambo, ikadusubizamo mu magambo, ikadusubizamo imbaraga. Ijya ikubwira ngo humura, witinya. Muzi ijambo witinya muri Bibiliya rivuga inshuro zirenga iminsi ingana n'umwaka 336. Imana buri gitondo ikabwira ngo witinya, humura, ndi kumwe nawe. Siko ukarenga kuri iryo, warangiza ukagira ubwoba bw'ubuzima. Ninde ugushoboza? Ni the promise, ni ibyinjira se, ni ibyo ubona byinjira, ni inshuti, ni abavandimwe. Uzi ko mu buzima bwa Kristo hari uburyo abantu abona, kandi hari ibintu tugomba kujya tureba bimwe tukabirenga. Igihe icyo ari cyo cyose, nubwo uzaba ufite resource runaka ikwinjiriza, ntuzigere wirara ngo wirate ngo wumve kuko biri permanent. Birya byose ni temporary, ni ibintu by'igihe gitoya. Uzabe maso, umenye ngo Imana ikoze ibi, nimba ari kanaka Imana icishijemo, niba ari uyu munsi ariho mbona resource, kuko burya ibyo mfite ni iby'undi, siko ibyo dufite ni iby'abandi. Ntuzirare ngo uvuge ngo ntabwo ndiho. Ni akenshi iyi Imana iduhaye imigisha, ni nayo ituviramo gutandukana n'Imana. Ujye mubigenzura, Imana iyo yaduhaye umugisha, akenshi usanga ari byo bituviramo kwirara, ugasanga umuntu yirase cyangwa yumva akikubita ku mutima. Niyagira ikintu runaka umuntu runaka aza gukorera umuntu, ntuzabonye ko ari we, uzavuga ngo ni Imana yabikoze. Tuvuge haleluya. Uzavuge ko ari Imana yabikoze, ntabwo ari umuntu uza yagutekereza. Yaba ari mwene wanyu, yaba ari umwana wawe, yaba ari nde kuri wowe, nta muntu wagira icyo akora Imana itatonyangirije ijambo muri we, ngo akwibukeho. Burya niryo humure Imana izidusubizamo mu magambo. Imana izikoresha amagambo ikavuga ngo humura, witinya, ndi kumwe nawe. Nubwo waca mu mazi ntazagutembana. Si Bibiliya sigiye? Nubwo waca mu muriro ntuzajya. Umukristo agomba kubakira kuri ayo magambo. Igituma uzabona abantu akenshi tunanirwa ni ukubera kudatekereza ku magambo y'Imana. Niba twizera Bibiliya, tukemera icyo twizeye, tugomba gushingira ku ijambo ry'Imana. Nubwo twagira ubutunzi, nubwo tutabugira, tugomba gushingira ku ijambo ry'Imana. Naho ugakomera ku magambo y'Imana, ukamenya ngo ibi bibeho ni sawa, ndiho, sindiho kubera byo, ndiho kubera Imana. Ukavuga ngo ibi nimbibura, simbibuze kubera ko Imana yanyanze, Imana inacankunze kandi ntabwo yigeze ina. Ariko ni mu gihe runaka
ukizera ukamenya ko icyo Imana yavuze no kugikora izagikora. Icyo Imana yavuze si umwana w'umuntu ngo yicuze, no kugisoza izagisoza. Haleluya. Imana iratuzi, iradukunda, iratuzirikana. Amen. Ushize nkimara kumbwira aba Kristo muri 2013 nagiye muri Amerika, nza mu itorero ndabwiriza, ndangije kubwiriza pasiteri witwa Tom. Arangije arambwira ngo ntabwo arambwira ngo umutima wamubwiye ngo sinzasubire muri Afurika, ngo ngume hano dukorane. Anjyana muri office, anyereka office, anyereka imodokari, arambwira ati tuzajya tuguha 5,000 ku kwezi, urugo rwawe tuzakora ibishoboka byose nk'ubu missionnaire turuzana, ariko ugume hano dukorane. Numva ngize intambara mu mutima zidasanzwe. Niwe munsi nagize intambara mu buzima bwanjye mu mutima narigera nzigira n'umunsi n'umwe hano mu buzima bwanjye. Ndatekereza numva uyu mugabo ashize mu kigeragezo gikomeye. 5,000 by'amadolari mu byibaze ubuzima bwacu bwa hano muri Afurika. Noneho yibaze muri Musanze, twari mu kazu nirukaza aka koridoro twasengeraga mu dutangi, twari tukiri hasi kabisa, ku buryo umuntu yarebaga akabona nta rwose. Baranabivugaga bamwe akavuga ati ariko se wowe Desire uje hano muri Musanze utangiriye hariya uzabona abantu, urabona ibintu bizafatika. Twari mu gakoridoro twajyaga tubyina akavuga ngo n'iryatorero ngo rize ribyina gusa. Habwira tuzabyina. Ubu kubyina ngewe nubwo imyaka igenda ikomera, ariko sinshobora kwirengagiza kubyina. Burya abantu benshi babikora mu gahararo cyangwa kubera impamvu. Cyangwa babwira no muri stade no byina n'imbere y'umuntu wari wese, ntabwo bitwambuye icubahiro cyangwa bitwambura abo turibo. Kora ikintu uzi neza ko ugikora wamanije n'umutima w'Imana, umwuka wera w'Imana. Ndangije rero ndavuga nkora iki, 5,000 n'ubuzima bwa Musanze. Mpamagara madamu ndamubwira nti rero nari mu mujyi wa Missouri, muri leta ya Missouri. Mpamagara madamu ndamubwira uzi ko byagenze, dore uko byagenze none dukora iki. Arambwira ati reka dusenge. Damu wanjye arasenga, reka dusenge. Ndamubwira pasiteri utwemerera iminsi 3 nzagusubiza. Turasenga, Imana irambwira ngo stop, ntukorwe. Madamu nawe Imana irabimubwira, numva biroroshye. Yaza kuba n'undi mudamira kuvuga ati gumayo rwose ahubwo watinze. Arambwira ati vayo, Imana dushobora gukora ikinyuranyije n'ubushake bwayo tukaba abandi, kandi muri Amerika ni heza. Ndangije mbwira pasiteri ndamubwira nti ntabwo byakunze. Kubera iki? Iyo dukora ikiri mu bushake bw'Imana, bibe bike bibe byinshi, wowe kora ikiri mu bushake bw'Imana, menya ko hari icyo Imana yavuganye nawe. Burya kenshi abantu bagomba bajya bava mu masezerano. Nimugoroba nibwo twari kuri Zoom barimo bavuga ku masezerano. Burya abantu akenshi gituma ducika intege. Uzi ko Imana ishobora kukubwira isezerano, ariko kubera ko ushingira kuri ibi bigaragara, urimo ukabona ukavuga ati ntabwo bishobotse, agahita bivamo kandi azi ko ari Imana yabivuze. Nico gituma kenshi tujye tugacika intege, usanga umuntu karakora ibyo atakagombye gukora kubera ko twacitse intege. Ariko nimba uzi neza ko ari Imana yabivuze, nushaka upfe, ntabwo uzapfa ngo bagushingure, uzapfa uzuke kubera ko ari Imana yabivuze. Nani mbivugike, Imana rero igidusubizamo imbaraga ikoresheje amagambo. Haleluya. Imana yabwiye Joshua muri buka Mose amaze gupfa, iramubwira ngo Joshua, Mose yapfuye, rero umva ni wowe ugomba kwambukana n'ubu bwoko ukabujyana mu gihugu nasezeranje basekuru. Seko birumvikana ba? Joshua uzi ikintu yavuze ati ntibishoboka,
sinshobora. Ababisiraheli ndabazi, mbanye nabo buri gihe, ni abantu batagondwa ijosi. Mose yahanganye nabo, sinshobora kubayobora. Imana iramubwira ati ceceka, ndi kumwe nawe. Uko nabanye na Mose niko nzabana nawe. Urumva ikintu kiza gikomeza abantu, niko nzabana nawe. Kandi aho uzakandagira hose ni ukuri ndahaguhaye. Kandi iramubwira ngo komera ushikame, gusa amategeko yanjye uhora uyatekereza ku manywa na nijoro. Ntuzateshuke ngo uce iburyo cyangwa ibumoso, ukomere. Imana imubwira ngo wowe hagararaho mu mategeko yanjye, gumaho, nanjye ndi kumwe nawe, nzabana nawe, nzakorana nawe, nta n'umuntu uzashobora kuguhangara. Yoshua arakomera. Tuvuge haleluya. Arakomera. Yaje kwambukana na Isiraheli bagera mu gihugu cy'isezerano. Rero niyo mpamvu Imana igidusubizamo imbaraga ikoresheje amagambo. Ikindi cya kabiri, Imana igikoresha idusubijemo imbaraga. Imana igikoresha abantu. Burya abantu ni imbaraga zikomeye. Gusa nkunda kukivuga, niba uri umukristo uzirinde kuvuga ijambo negatifu. Uzagerageza ibishoboka byose ubwire mugenzi wawe, umubwire ijambo rimusubizamo imbaraga. Burya Imana ikoresha abantu. Uzi ko umuntu ashobora kukubwira ngo urapfuye, ugahita ushonga bakureba, ugahita ugenda unanuka kubera amagambo yakoresheje. Umuntu ashobora kuza kukubwira ikijambo kimwe kibi, ugahita ushiraho tukureba. Uyu munsi reka nkubwire, wakubwira ngo ejo uzapfa, warara ungana buri kubera ubwo. Siko urebe ko Imana igikora. Wakubwira ngo ejo uzapfa cyangwa ejo baraguteye uzahura n'impanuka runaka, ntiwagenda mu muhanda. Wakubwira ngo ejo uzahura n'impanuka, watwara imodoka? Watinya. Uwo kubwira uyu munsi ngo ejo uzabura umuntu runaka ukomeye, wakwitwara gute kuri twebwe? Uzi ko wadukandagira? Imana rero iduhisha ibintu. Uzi ko Imana igikubwira hano ikakubwirira hano, uri hano mu mizi, hano mu mizi y'igiti, ikakubwira ibiri mu bushorishori, ntikubwire ibiri hagati y'imizi n'ubushorishori, ikabiguhisha. Kubera ko izi abo turibo, izi ntege nke zacu, izi mbaraga zacu, izi myumvire yacu n'imitekerereze yacu, Imana ikakubwira ngo Imana ikakubwira uri mu mizi y'umusozi, nta cyizere gihari, nta byiringiro bihari, ikakubwira ibiri mu mpinga hejuru waramaze kurenga. Wumva uko Imana igikora? Ntikubwire ibyo uzahura nabyo, kuko izi hari amataba, hari udusozi, hari amacumu, hari ibintu uzahura nabyo, ikabiguhisha, ikakubwira ibiririye kugira ngo usubizwemo imbaraga, ukomere. Ujya wishimira biriya yavuze, ikakurenza ibiri hano hagati, ukareba ibiririya bigatuma ukomera, ukishima, ukajya ubikora wishimye kubera ko hari ibyo Imana yakubwiriye. Ariko ibiri hano hagati, Imana ni umuhanga, ikaduhisha. Buriya ninde wari uzi ko corona tuzahura nayo muri uyu mwaka? Muzi amaporoje abantu bari barakoze muri uyu mwaka wa 2020? Murabyibuka 2020 n'umukecuru yarayiziriya mu cyaro. Mbwira ninde wari uzi ko tuzahura na corona? Ariko Imana ko ari umuhanga, igiduhisha ibintu kugira ngo tutashika intege hakiri kare, ikakwihorera. Wewe wahura nabyo ugasanga yaguhumekeyemo imbaraga, ugakomera. Igituma turi uyu munsi no kubera imbaraga z'Imana. Haleluya. Ni uburyo bwa kabiri Imana igidusubizamo imbaraga. Ikoresha abavandimwe, ikoresha inshuti, ikoresha abapastori, ikoresha abagenzi bawe mubana muri ministeri. Mujye mwihangana, mwige, mwitoze kuvuga ibintu biri positive. Se birumvikana? Mujye ndambwira abantu, nkabwira nti icuvuga. Hari marayika w'umuco. Iyo wavuze ijambo positive no ku buzima bwawe, ubundi niwe muhanuzi mukuru. Iyo wavuze ijambo riri positive ku buzima bwawe, hari marayika w'umuco ushinzwe gutwara ya magambo ko twayavuze, akayajyana mu isi y'umwuka, akayaremamo cya kindi twavuze. Mu gitondo ukabona arakikugaruriye kwa kundi wakivuze. Hakaba marayika rero w'umwijima ushinzwe gutwara amagambo ari negatifu,
akayajyana mu isi y'umwuka, akayarema kwa kundi muri hasi y'umwijima, kwa kundi yakikugaruye. Byose bikorerwa mu isi y'umwuka, yaba ari umwijima byaba ari by'umucyo, ni mu isi y'umwuka, akakikugarura kwa kundi wakivuze. Yewe ubu ibintu byinshi byambayeho n'ibyo ngeramo nabyatuye kera nkabivuga kandi abantu bakanseka, ariko marayika w'umucyo azakingarura kwa kundi nakivuze. Tuvuge haleluya. Ajya kigarura. Mujye mwiga mwitoze kuvuga amagambo ari positive. Nicyo kintu cya mbere. Sinzi abantu kwizera Bibiliya biragora. Nicyo kintu cya mbere kibaho mu buzima bugize umukristo, kwiga kuvuga. Imana ntabwo igute. Imana yabwiye Abraham, iramubwira ngo uzakuvuma uzamuvuma, uzakwifuriza umugisha uzamuha umugisha. Kubera iki? Rimwe Imana yigeze kumubwira mu rugo, iratubwira ngo ntimuzongere kujya mwisabira umugisha mu rugo. Uzi amasengesho abantu dusenga mu ngo, nawe ugenzure unkurikiye, nawe turi kumwe ujye ugenzura amasengesho yawe usenga, ntukajya wiherezaho buri gihe. Ntabwo ari byo. Niba uzi ko Bibiliya ivuga ngo uwo wifuriza umugisha nawe uzahabwa umugisha, uwuvuma nawe uzavuma, ujye ugerageza uzi ko umuntu azahera akavuga umwana wanjye, umugore wanjye, business yanjye, madame, ukavuga ibintu byo mwanjye, uko so wanjye, uko abandi, byose akaba ari byusengera. Ntutekereza abandi ku ruhande, ujye ubitekereza. Imana irambwira ngo ntuzongere kandi kujya wisabira umugisha mu rugo rwawe n'abana bawe n'umugore wawe, ujye usabira abandi umugisha. Uko usabira abandi umugisha, nanjye niko nzaza nguha umugisha. Ndavuga ngo iri ni ibanga rikomeye. Ndishimye. Tuvuge haleluya. Kandi numvise ngiye kubyina. Rero mu magambo magufiya jya ugerageza kuvuga ibintu biri positive. Imana ni umuhanga. Iyo wibeshya ukaturiraho umuvumo no kubitekereza, Imana ifite inzira ibihumbi, igikata ku ruhande mugakubitanira hariya muri koridoro, kwa kundi wabivuze akaba ariko bikugarukira. Niba wahaye mugenzi wawe umugisha, Imana ikora ibishoboka byose igakata ku ruhande mugahura. Uwo uzifuriza umugisha zaguha umugisha, uwo uzavuma zakuvuma. Iyo ni principe y'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu rero tugomba kwimenyereza no kwitoza kuvuga ibintu byiza, amagambo meza yo gusubizamo. Ngewe nicyo kintu ntagira. Nibyo umuntu aje kungisha inama, njya mubwira ngo ewana urakomeye, urizera, urakomeye kubera ko dufite Imana. Buriya turi abandi bantu tudatekereza uyu munsi. Uyu munsi ko muntekereza siko ndi, uwo nzaba ndi w'ejo ntabwo mubizi. Mwebwe muriho murandebera mu mateka, ariko Imana uko indebera mu wundi muntu utandukanye no uyu munsi ndiwe. Niyo mpamvu rero mujye mugerageza uvuge nibuze mugenzo musubizamo amagambo yamusubizamo iki imbaraga. Icyanyuma rero ngira ngo dusenge. Ngiye nkunda gusenga, ngira ngo dusenge. Imana kubera ko izi ibihe ikamenya n'ibyo duhura nabyo, izi igihe ikoresha amagambo, ikamenya n'igihe ikoresha abavandimwe, ikamenya n'igihe ikoresha ingabo. Imana ikoresha ingabo mu kudusubizamo imbaraga. Imana igikoresha ingabo. Ngewe nzita ni special force, ni ingabo zidasanzwe. Imana hari igihe ikoresha ingabo zikadutabara, zikadusubizamo imbaraga. Imana hari igihe ikoresha amagambo akadusubizamo imbaraga. Muribuka Gehazi na Elisa? Muramwibuka muri Bibiliya? Imana mu buryo bw'ubumana bwayo ivuga n'uburyo ikora bitandukanye nuko dutekereza. Gehazi wari kumwe na Elisa ntiyarazi ko barinzwe, ntiyarazi ko hari ingabo zibagose. Noneho Abasiriya babateye baje gufata Elisa. Uzi ntimwibuke icyabaye? Gehazi yarasohotse guri ngo kubita ingabo, aravuga ati turashize, kandi zari zi ku mafarashi, turapfuye. Abwira sebuja nawe kubera ko yarazi neza ko arinzwe. Baba nimo babwira wizera ijambo ry'Imana, wari uzi icyo Imana yavuganye nabo mu mutima we, akamenya n'Imana. Aravuga ati wo wa muhungu we bite byawe,
urimo urareba ziriya ushingiye kuri ziriya ntabwo izitugose. Abona ko afite ikibazo, aramusengera, aramubwira ati reka ngusengere cyambere nawe ube nk'urebaho gatoya ukuntu turinzwe. Ni ukuvuga ngo Elisa yahoraga yumva ko ari sefu kubera ko yari yizeye ijambo ry'Imana no kurindwa kw'Imana. Amenya neza ko izi ngabo nubwo zihari, hari izizigose zindi zitugose kandi zo zaka umuriro. Siko bimeze ra? None niba uzi kurinzwe ujye ubabashikishwa n'iki? Muzi ko hari ingabo ziturinze? Muzi ko hari Imana isa muri circonstance runaka, muri ka runaka, Imana ishobora kohereza ingabo cyangwa ikakubwira ijambo rimwe, ijambo mu mutima ugakomera, ukakubita ibihome, ugatambuka, ugasenya kubera ijambo Imana yakubwiye mu mutima. Hakaba ngombwa ko Imana yohereza ingabo. Niyo twasomye, siyo twasomye muri Luka yavuze ibintu byinshi. Yavuze bagabanyamo ibice bigera kuri 4. Igice cya mbere kivuga kuvuka kwa Yesu, igice cya kabiri kikavuga ukuntu imirimo Yesu yakoze, igice cya gatatu kikavuga urugendo Yesu yagize ajya i Yerusalemu, igice cya kane kivuga ukuntu Yesu bamwanze nk'umwami ariko nyuma aza kunesha umwami. Yesu, ijambo Yesu, Luka yashatse kwerekana Yesu nk'umuntu, agasubira akamwerekana Yesu nk'Imana, byari mu buryo bubiri. Ni ukuvuga ngo Yesu yari umuntu. Yesu avuka, yavutse hari abandi bitwa ba Yesu. Yesu wari uwo twabanaga witwaga Yesu w'umunyarwanda. Yesu avuka bamwita Yesu, ariko haza irindi zina rya kabiri ryihariye rifite umwihariko yitwa Kristo. Ni ukuvuga ngo Yesu niwe wari ufite Kristo. Kristo niwe wari uhagarariye Imana 100%. Yesu niwe wari uhagarariye umuntu 100%. Mu yandi magambo, Yesu niwe washonje, Yesu niwe wavuye amaraso, Yesu niwe wakubiswe, Yesu niwe wapfuye, ariko Kristo yakoreraga imirimo yose muri Yesu. Se birumvikana? Niyo mpamvu no gupfa iriya Yesu yamanukanye Kristo, amumanukana muri we, mu mubiri we. Kristo ngo agere pfiriye akora imirimo ikomeye kubera ko atigeze apfa, akora ibitangaza bikomeye. Muzi aho yagiye akora nibyo yagiye aho yagiye aca Bibiri igivuga mu nyigisho za Bibiri. Ariko avuga ko Yesu niwe wari ufite Kristo. Kristo yari muri Yesu. Mu yandi magambo, umuntu wabambwe, habambwe Kristo, habambwe Yesu, ariko Yesu yari afite Kristo. Ni ukuvuga ngo yari hagati, yari Imana 100%, akaba n'umuntu 100%. Niyo mpamvu rero na wa munsi Petero yavuze ngo Yesu ababajije muse mumva banitande, Yesu aravuga ngo, nako Petero aravuga ati uri Kristo mwana w'Imana. Yesu ngo ari masenga, twasomye siko biri yavuze. Yesu ngo ajyana n'abigishwa nkuko byari bisanzwe ku musozi wa Herode. Igihe cye cyari kigeze, ageze ku musozi ngo abasigaho nkaho umuntu ashobora gutera ibuye, ngo ajya gusenga. Hanyuma mu gihe yari masenga ngo Imana imwereka igikombe agiye guhura naco. Kubera ko yari umuntu, kubera ko yabonaga ko bitamworoheye, umubiri urihinda, aravuga ati data, ntibibe nkuko nshaka ahubwo bibe uko ushaka. Imana ibona ko Yesu yihinze. Twasomye Bibiliya avuga ngo yohereza marayika ngo arazamusubizamo imbaraga. Wowe unkurikiye, wowe twabanye, reka nkubwire mu gihe runaka Imana izi ibyo twahuye nabyo, imenya n'ibyo igomba gukoresha. Humura, hari marayika ugomba kudusubizamo imbaraga. Haleluya. Hari marayika ujye udusubizamo imbaraga mu gihe twacitse intege. Ibiduca intege birahari, ni byinshi. Ibiduca intege birahari. Hari ibibazo biraha mu isi hanze, hari intambara zitandukanye, hari ubukene butandukanye, hari indwara zitandukanye, ariko Imana itwohereza marayika wo kudusubizamo imbaraga. Imana ibaha umugisha, witegure umenye ko Imana igutekereza ku manywa na nijoro, kandi igomba kukohereza marayika ugusubizamo imbaraga. Mwihutire mushakashake gusubizwamo imbaraga z'umwuka wera kugira ngo tubashe guhangana n'ibibi. Ndagira ngo dusenge Imana. Se muranyemera tubyine gato dusoza, hanyuma tuze gusenga. Haleluya. Twatinze, umucuranzi yagiye arahari. Niba mubishobora cyangwa dusenge.
ijambo ryawe, ku mbaraga zawe. Uhumure, ukomere, ushikame. Imana iratuzi. Imana igusubizemo imbaraga. Komeza ujye umfasha gutaramiye n'igicumira Ore nize singabure ku mbaraga zawe no mu bikomeye biriho undamurira amaboko yawe umpa imbaraga ku buntu bwawe ugeze Yesu ushima uzazakujana imbaraga umpa imbaraga ku buntu bwawe ugeze uzazakujana imbaraga umpa imbaraga ku buntu bwawe ugeze uzazakujana imbaraga umpa imbaraga ku buntu bwawe ugeze uzazakujana Mana yanjye komeza ujye umfasha gutaramira ndazicumira ore nize ijambo wambwiye singabure ku mbaraga zawe no mu bikomeye biriho undamurira amaboko yawe umpa imbaraga ku buntu bwawe ugeze imbaraga umpa imbaraga ku buntu bwawe ugeze uzazakujana imbaraga umpa imbaraga ku buntu bwawe ugeze Imana igusubizemo imbaraga. Wowe aho bigeze ku buntu bwawe Imana uduhembura imbaraga umpa imbaraga ku buntu bwawe ugeze uzazakujana imbaraga umpa imbaraga ku buntu bwawe ugeze uzazakujana Mana yanjye komeza ujye umfasha gutaramira ndazicumira ore nize ijambo wambwiye singabure ku mbaraga zawe no mu bikomeye biriho undamurira amaboko yawe umpa imbaraga ku buntu bwawe ugeze uzazakujana imbaraga umpa imbaraga ku buntu bwawe ugeze uzazakujana abafi ndetse buri munsi kandagerera umuntu ajanyikorere ibitwa niwe data kandi niwe mana uku kwajya numva buri munsi ajanyamira muri ibyo byose buri munsi ajya imbara iryo ni isezerano yampaye buri munsi ajya imbara iryo ni isezerano yampaye buri munsi ajya imbara iryo ni isezerano yampaye buri munsi ajya imbara buri munsi uduha imbaraga ba buri munsi ajya imbara iyo ni isezerano yampaye amafi ndetse buri munsi kanangerera umwiya
buri munsi buri munsi hajyamo imbaraga iryo ni isezerano buri munsi we buri munsi hajyamo imbaraga isezerano shima dukeneye imbaraga zawe Mana, dukeneye imbaraga zawe Mana, dukeneye guhemburwa nawe, dukeneye gusubizwa mu imbaraga nawe Mana. buri munsi buri munsi hajyamo imbaraga iryo ni isezerano yampaye Haleluya, hajyamo imbaraga, duhe imbaraga Mana, zirima, duhe imbaraga Mana. Oh bella forma Rero nagira ngo dusenge Imana, Orakoze mwami Imana yacu. nagira ngo dusenge, usengere umutima wawe, Ndio ni wowe uzi aho uhabwe ugeze. imbaraga. Usenge ubwira Imana ngo Mana, nkeneye imbaraga, aho umwaka ugeza dukeneye imbaraga Duhe imbaraga zitwambutsa. Mana we. Duhe imbaraga. Mana ishobora byose, Mu izina rya Yesu. Mana ikomeye, Mu izina rya Yesu. Mana y'ubuntu n'urukundo. Ukeneye imbaraga zawe. Itorero ridukeneye Muri iyi imbaraga, myaka abapapa dukeneye imbaraga, lebangoza. abagore dukeneye Imbaraga imbaraga, Mana. abahungu dukeneye imbaraga, abakobwa dukeneye imbaraga. Mana dusubizemo imbaraga muri ibi bihe bigoye, Hari muri imbaraga. ibi bihe bikomeye, Hari ibyo imbaraga tugenda ducamo, zadutsikamiye. dukeneye imbaraga Zitwaka zawe, kukubantu dukeneye imbaraga zawe zidutandukanya, zitwinjiza, zitugeza aho twifuza kugera. Dukeneye imbaraga Mana, abana bawe dukeneye imbaraga, mu buzima dukeneye imbaraga, mu mikorere dukeneye imbaraga, mu muhamagaro dukeneye imbaraga, itorero dukeneye imbaraga, imbaraga ziba, imbaraga zishobora byose, imbaraga ziri hejuru y'izindi imbaraga, imbaraga ziri imbaraga zituma dukura, imbaraga zituma dukomera, imbaraga zituma twinjira aho tugomba kwinjira kubw'isezerano ryawe. Mana wo kwizerwa, dukeneye imbaraga, imitima yarushe, imitima yananiwe, imitima yacitse intege, imitima yaguye umwuma, dukeneye imbaraga kubera ibihe zicamo, dukeneye imbaraga zidukomeza, dukeneye imbaraga ziduhembura, imbaraga zubaka, imbaraga zihaguruka, bahagaze bakagenda. Dukeneye imbaraga Mana, dukeneye imbaraga zihembura, imbaraga zidushoboresha, imbaraga zitwubaka, imbaraga zidutinyura, imbaraga zidushoboresha.
Yesu mwana w'Imana. Berne salama. Mana uri igisubizo, Imbaraga z'Imana. Mana uri imbaraga mu buzima bwacu. Data icyubahiro ni icyawe. Dusengeye imiryango yacu, dusengeye igihugu cyacu, dusengeye Afurika, dusengeye ibihugu by'ibiyaga Dusengeye imiryango yacu, dusengeye ubwoko bwacu, dusengeye igihugu cy'u Rwanda, dusengeye Afurika, dusengeye Amerika, dusengeye Uburayi, dusengeye Aziya, dusengeye Canada. Yesu mwana w'Imana, reka imbaraga z'Imana zishobore. Mana uri igisubizo. Ushima Yesu wawe. Mana uri imbaraga Zaba ushaka uri ibyizigiro byaba kwizeye. Mana uri imbaraga zaba ushaka uri ibyizigiro byaba kwizeye. Ni wowe uturo bw'imitima yacu, ni wowe mashimwe yaba kwizuka. Tugufite mami turakomeye, iyo tumenyana nawe turabanesha. Tugufite uturo bw'imitima yacu, ni wowe mashimwe yaba kwizoga. Tugufite mwami turakomeye, iyo tugendana nawe turabanesha. Ni wewe buturo bw'imitima yacu, ni wowe mashimwe yaba tugufite mwami turakomeye, iyo tugendana nawe turakoresha. Mana uri imbaraga zaba ushaka uri ibyizigiro byaba kwizeye. Ni wowe buturo bw'imitima yacu, ni wowe mashimwe yaba kuvuga. Tugufite mwami turakomeye, iyo tugendana nawe turakomesha. Zakwamamaza, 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 uhimbazwe. Urakomeye, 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 uhimbazwe. Zakwamamaza, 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 uhimbazwe. hari amagambo, hari ibyifuzo bitatu ngira ngo dusengere. Dufatikanye twese, iyo turaha tugomba guhuza imbaraga zacu, tugasengerana, tugasengera ibyifuzo. Icyifuzo cya mbere, numva mwuka ambwiye ko dusengera, tugiye gusengera umuryango. Nirinda kuvuga nerekana abantu. Imana izi byose. Iyo dusenga tujye twizera ko Imana dusenga atari igipfa amatwi, ifite amaso birenze uko dushobora kuvuga. Bibiliya iravuga ngo igituma dutinyuka kugaruka mu maso y'Imana nuko twizera ko iyo dusabye nkuko ashaka Imana itwumva. Tujye gusengera umuryango. Icyo ni icyifuzo cya mbere numva mwuka yambwiye dusengera. Tujye gusengera umuryango ufite amahoro make kandi kubera amagambo abwirana akomeretsanya, atari amagambo meza asenya. Tujye gusengera uwo muryango. Ibyo bibazo byose Imana ibitsikamire mu izina rya Yesu. Imana ibisenye, ibitatanye. Kugweho n'imbaraga z'Imana. Mana yo kwizerwa. Mu izina rya Yesu. Mana y'imbaraga. Turasenze Imana nyama. turasenze Yesu mwana w'Imana. Turacogoza, turacecekesha. Izina rya Yesu. Turacecekesha ayo magambo mabi. Ayo magambo mabi turacecekesha. Turawusengera. Yesu mwana. Amahoro Tiraze.
turanze amagambo y'iterabwoba turabyanze turanze mahoro ni wowe mbaraga ni wowe buzima ni wowe imiryango yacu yubakiyeho ni wowe data w'ubwizerwa kuko ari wowe Mana ikora ari wowe Mana itanga Imana ikaba Mana y'ukwizerwa Mana y'imbaraga Mana y'ubushobozi ni wowe Mana data twumva ni wowe Mana data twizera ni wowe Mana data ufite imbaraga izina rya Yesu ryinjira mu muryango izina rya Yesu ryinjira mu muryango cyakabiri tugiye gusenga tubwire Imana ngo Mana ibi bihe turimo hari intumbi z'abantu intumbi wari wabonaho abantu batabaye mu inka aho zibyagurutse zihata amase menshi. Intumbi z'abantu niko zimeze ku misozi. Bivuga iki? Abantu ko barapfa mu mwuka, kandi aho kugira ngo upfe mu mwuka twopfa umubiri. Birumvikana? Dusengera ibihe tugiye kwinjiramo, nico mwuka yambwiye. Ibihe tugiye kwinjiramo hagiye gupfa abantu benshi, kandi abo twatekerezaga ko bahagaze bagiye gupfa, kandi mu buryo bwo mu mwuka. Bakristo tube maso, dusengere ibihe tugiye kujyamo. Babwije ukuri ni hano iyi tariki tugiye kwinjira mu bihe bikomeye bigoye, kandi bikomereye imitima. Mureke turi kurebesha ibyo turebesha by'iterambere n'ibindi, ibikomereye umutima, kandi igikomeye bizafekta n'iby'inyuma bisanzwe by'umubiri. Mana yo kwizerwa mwizina rya Yesu, we mugenga w'ibihe, wowe uzi ibihe tugomba. mwizina rya Yesu dusenge siyo mugo, mwizina rya Yesu turasenze Yesu mwana w'Imana, dusenge muka wa turasenze Yesu mwana mwizina w'Imana, turasenze Yesu mwana w'Imana dromala Abantu Mana mu buryo abakristo umwuka mwizina Mana Baba mtakatifu, twanzize impfu zo mu mwuka, turazanze Imana igitumenye, twanze zino mpfu zo mu mwuka. Imana Ubyutse, Imana ifite ubyutse, ubyutse, abahungu ubyutse, Mana ubyutse mu izina rya Yesu. dukeneye imbaraga. Abantu basubirane bya bihe by'amasengesho, abantu basubirane bya bihe byo gukunda ijambo ry'Imana, abantu basubirane bya bihe bya nibature, abantu basubirane bya bihe by'ibitaramo, abantu basubirane bya bihe by'amasengesho, abantu basubirane bya bihe by'urukundo. Abantu twanze zino mpfu zo mu mwuka, twubake ku rufatiro, wera mu bayobozi ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Utora Imana, mwumva Imana mu izina rya Yesu. mwizina rya Yesu Abashumba bumva Imana wemerere mu izina rya Yesu. imitima Abavuga butumwa bumva Imana mu izina rya Yesu. Abaririmbyi bumva Imana mu izina rya Yesu. Urubyiruko rwumva Imana mu izina rya Yesu. Abapapa bumva Imana mu izina rya Yesu. Abamama bumva Imana mu izina rya Yesu. Bumva Imana mu izina rya Yesu. Mukanguke mu izina rya Yesu. Amen. Icyanyuma dusengere abantu bahinduke, abishushanya bave mu kwishushanya. Dusenge Barahindukiye ntibahinduka, bahinduke, abo nibo bateje ibibazo. Turi mu kubana n'abantu batwishushanyaho, itubamenye, tugakora n'abantu batwishushanyaho. Dusenge Imana itange n'imitima mishya, abantu bahinduke bagize imitekerereze mishyashya. Mana y'imbaraga mwizina rya Yesu, iyi myuka mwuka wo kuyoberanya, mwuka w'uburyarya, muko burya mwuka w'uburyarya mu izina rya Yesu wirukanye turawusenye mu izina rya Yesu. Umwuka w'ishyari mwizina rya turawushamburiye, umwuka wo kwikunda turawushamburiye, umwuka wo kwikunda turawanze, turawirukanye mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana zikunanize mu bantu b'Imana. Umwuka wo kuyoberanya turawusohoye, turawusohoye, turawusohoye mu nzu y'Imana, turawusohoye, turawusohoye, turawusohoye mu bantu b'Imana, turawusohoye mu banyamasengesho.
masengesho turawusohoye, mu bashumba turawusohoye, mu baririmbyi turawusohoye, muri za minisiteri turawusohoye. kubw'imbaraga z'Imana no gukora kwawe Mana uri igisubizo kandi uri imbaraga muri byose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yesu abamera umugisha, mwakoze kandi Hallelujah. Urakoze cyane. Mvugira ku Mana, Reka dufate umwanya wo gushima Imana dusoze umwanya wacu, dushimire pasiteri umaze kutuganiriza ijambo ryiza ry'Imana no kudusengesha, dusengera imiryango, dusengera imitima kugira ngo ye gupfa mu mwuka. Dushimire namwe mwese mwaje kugira ngo tutarame abaje nyuma. Mu by'ukuri dushimire abanyamakuru bacu twabanye, twongere dushimire Imana yatugiriye neza ikaduha umwanya mwiza, kuko uyu mwanya ni uw'agaciro. Uzumenya umwanya mu gihe utakiwufite, uzumenya ko uwo wagize utagombaga kurangaramo. Reka dushime Imana amasengesho, twongere turagize Imana gahunda iri imbere kugira ngo ibintu bizakomeze. Turagushime Imana, turaguhimbaje we Mana yacu, duhaye ibihe byiza, ibihe byo kukuramya mu izina rya Yesu. Duhaye ibihe byiza, turagushimiye. Negereye intebe Yesu, nerekana umunezero. Yesu uraririmba nabohowe rwose. Negereye intebe Yesu, ndirimba n'umunezero. Yesu mwana w'Imana, umutima uraririmba kuko nabohowe rwose. Negereye mwami Yesu, ndirimba n'umunezero. Turaguhimbaje Ela Yesu mwana w'Imana, modela fotre pesante. Izina ryawe ryiza, umutima uraririmba, umutima uraririmba kuko Yesu mwana w'Imana, Yesu mwana w'Imana, Yesu mwana w'Imana. Urakoze Yesu mwana w'Imana. Reka dutereze haleluya zo kurangiza. Zirya 300, wagende 300 vuze. Zari 120. Zari 120. Reka duse tuzitere zarara salama, abadukurikiranye Baze kuryama basinzire. Izo za haleluya ziba ibitotsi byiza. Abarwayi boroherwe mu izina rya Yesu. Abafite ibibazo bitandukanye, ize za haleluya zigira icyo zikora. Umutima uraririmba, Yesu mwana wowe bose. Hallelujah!
n'izindi haleluya uziyobore sinzi icyo ushaka uzihuza nacyo tunganya mu kibazo cyawe ugishyire uzishyire mu ngambo yawe mu kibazo cyawe uze n'ibyifuzo hahandi ugorewe uzitereke muri icyo cyifuzo ugitereke muri haleluya bila Nerimba wowe wose Yesu mwana w'Imana abanye natwe waturinze Mana waturinze watugiriye neza waduhaye amateraniro meza icyubahiro kibi cyawe twakubonye twagushimye mu izina rya Yesu uturinde Yesu mwana w'Imana impfu zo mu mwuka turazanze turazambyanze turabyanze turabyanze mu izina rya Yesu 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 vuga ijambo rimwe ku mutima wanjye Yesu mwana w'Imana vuga ijambo rimwe Haleluya. Haleluya. Hari umushuti wanjye witwa Botrot ari muri Pologne. Ari kibazo afite yambwiye ngo niza mu gatatu ngo tumutwerere inkunga za haleluya. Kugira ngo Imana imwibuke. Hariho nundi wanandikiye nawe yari Nyagatare nawe ngo afite ikibazo. Muri zo za haleluya 10 ngiye gutanga uziyobore muri ico kibazo ufite. Nta kinanira Imana. Umuririmbyi yavuze ngo iyi Imana ivuze ijambo rimwe gusa biratungana. Ibibazo ufite none tugiye gutangaza hariyo kugira ngo Imana igusange, Imana igushoboze. Duhe Imana icubahiro. Haleluya. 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 Turagushimiye Imana izina rya Yesu. abanyabyifuzo bose Yo turabasengeye. Turabasengeye mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mana ubagirire neza. Mu izina rya Yesu. Tubifurije umugisha. Umugisha wa Aburahamu. Umugisha wa Yakobo. Umugisha wa Isaka. Umugisha w'igihugu. Umugisha waduhaye. Umugisha w'abakozi b'Imana. Mu izina rya Yesu. Umugisha w'ubutaka. Mu izina rya Yesu. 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 Yesu mwana w'Imana. Haleluya. urakoze Imana mu izina Mu rya izina rya Yesu. badutsindiye n'abadayimoni isi yubaye Yesu Mu izina rya Yesu. n'abadayimoni N'abadayimoni. ubu niwe dufite
turagushimiye ko tugufite kurwanirira Doublema de service. izina ryawe Semblema de service. amen amen Messias.